Amasaha yanjyanye, uyu muhungu we araza ryari ngo mucagingire? Kubanza yanatashye. Nishyingire niryamire, ndabona amasaha yanancitse. Telefone yanjye ndayishakira ukuri kw'Imana nari kubona wese ubuze bwararahera. Telefone yanjye suriye uze fone yanjye bayibye. Ikintu mbona yanjye ndarara hano hantu Rita, ça va? Ça va, Aunt. Umeze neza? Shasa, umeze neza. Nari ndimo kuvugana n'umugabo wanjye. Yego. Wambaye akabega keza, ako mwavuganaga kuri live. Tumaze kuvugana kuri live. Niyo mpamvu. Nyine yashaka ko mwereka ahantu naguze hano. Nahamweretse yahakunze. Arabizi nyine ikintu cyose nkoze buriya ndabimubwira, ni umuntu twumvikana cyane. Byose mama mwabivuganye. Ariko gusa neza. Ubu umva najya imbere ya kamera ngiye kwiyereka umukunzi nkagenda ndi cya gikotore. Reka Aunt, uri umusirimu, nicyo kintu ngukundira, ntabwo umeze nka mama, ubona ukuntu uri umuturage. Nyoberwa n'amafaranga bafite icyo yakoresha. Umva chérie. Umuturage uraho Shari, reka mbanze nkubaze. Nyine twari turimo kuvugana ibijyanye n'amafaranga nabyo. Frank na Felix. Ndimo kumubwira ko nta hantu naguze nahandikishije kuri face, yaranishima, ni umuntu mwiza cyane akunda gufasha. Nyine ndagira ngo nkubaze. Umbabarire nkanti wawe, sibyo? Umbwize ukuri pe. Nta makuru ya Frank na Face waba ufite? Aunt, reka nkubwize ukuri pe. Urabizi ko ari we muntu twumvikana aha ngaha. Ari mama ntabwo twumvikana, ari uriya mugabo we ntabwo, ni wowe pe muntu Nyine se na mfata. Face ntabwo yigeze agutelefona ngo cyangwa umuhamagare? Sha Aunt, reka nkubwize ukuri, mfiteho amakuru nakawe ntarakubwiye guhera kera, kuko nanjye reka ndashaka ko bagaruka guhera cyagiye bagenda. Amakuru nta yandi makuru mfite, ni kuriya byagenze. Nanjye nategereje wenda ko yampamagara ngo numve ibyo ambwira, naraburiwe. Nanjye nahamagaraga na nimero zabo zikanga gucamo. Aunt, ni ukuri ko Imana mfite amakuru nayakubwira tukajya kubareba, kuko nanjye reka ndabakumbuye. None se na mbere papa Frank aba agihari, ntabwo wajya ujya kubasura muri inshuti nk'abakazini? Nyine twari inshuti, si uko baje no mu rugo. Ko warakaye se? Ase mama, ubu buri munota uzajya urakara koko? Gusa hano batagiye kudufunga. Ngo iki? Bagiye kudufunga da. Baduhora iki se? Umva, Nashakisha ahantu hose, ahitwa hose uzi nareba nababuze. Ese ubu mu buhe buryo se? Urumva, nagiye kwa kansirida, baneza telefone ye ikajya ivuga ngo ntabwo ngo uwo muntu ngo ari kuboneka. Ndavuga basanga ari uko tutaba tuyimuhamagaza. Njya kwa mama Claudine, ngiye kwa mama Claudine yamuhamagaye inzira izo eshatu, ntabwo nimero ye iri gucamo. Uyu mwana bamwiciye mu nzira, karame. Frank kuri phone ntabwo ari kugufata? Ntabwo ari kumfata nyine. Mwana yo mu ijuru. Yambwiye ngo ntabwo ngo ifite umuriro. None se umuntu yakwitabye arakubwira ngo phone ye ntabwo ifite umuriro? Ni umuntu uri muri ako gatelefone ubivuga ngo uwo muntu ngo mushaka ngo nta muriro afite. Numéro composé. Ibyo ngibyo. Mama we, reka nkubwize ukuri mama, Faith namwihanganira, ariko njye Frank ntabwo namubura mama, ntabwo namubura. Ubwo niba byanze njyewe ndabakurikira mbasanga i Kigali njye kubashaka. Uvuze ngo iki? Mama, ni ukuri kw'Imana, njye ntabwo Frank namubura. Faith nta kibazo, n'ubundi ni inshinzi mama. Faith ntanagende nta kibazo, ariko mama, okay. Hey. Reka mbanze nkubwire, njye Frank ntabwo namubura ngo numve ndanatuje njyewe. Angelique. Mama, ntabwo byakunda, ntabwo Angelique. byakunda. Iryo ijambo risubiza aho rikuye. Mama, ntabwo ngiye byakunda. Fufa aragiye turamubuze, Frank aragiye turamubuze, na Angelique agende tumubure. Ntabwo njyewe uzambura mama, usifite ubwenge se sinsanzwe nigarura. Sukaho rwose kandi dore kusemo gake se. Ntabwo ari iyo ngiyo atabwo urya cyane. Dore. Kano gakobwa kagirinda. Girinda wa mukobwa we. Uryamira bite bite kare koko. Tuba twabukereye. Wowe se akarindazi gahari mutora dore uko akanura hano nta mikino ihari muri Kigali. Ariko nawe yabasha. Ariko inzara irakwica. Murekaza n'imyiryo. Wafashe bano bakobwa bagenda barayarya yose bayamaye. Kubera iki se? Nshaka amafaranga twayishyuye inzu, nawe wafashe ibi ngibi ukarya. Akazi kano konyine. Nura nawe barahita. Umva agafata ubwirire Rebera wawe. uyu nguyu, umva jya ureke indashyira aha ngaha. Mweretse. Urabona umukobwa atagira inda. Naka yanze kukarya, turamuha akandi kiki. Njyabwa Akira, nakunda akira. kirira. Fata shaki, akira. None se ngenda rya mu kanya? Shaka, nta shaka. Nta mu kanya nta biryo bihari, akira. Nta kibazo, wowe irya. Inzara iraza ugende. kukwica. Ese Kubera iki se ntabwo murya murya? Mwagiye mureka. Niba yanze kurya yabyanze, shira hariya nawe niba Abakobwa utashaka mugera ngo ndakirira. mbakunze kabisa, akira. Kirahari ariko. Akira irire mwana, mbihorere. Bano bakobwa urebye nabi baraturya twose. Ari Batumara. kuzana imiteto muri Kigali, azi ko umuntu arya rimwe. Afite n'akajisho bimwe. Umenye ko ibyo ngibyo ari ibya mu gitondo, biratugeza nimugoroba. Ngo iki? Umva, kandi mu kanya bamenye ko tugiye gushaka amafaranga. None se muri Kigali ni gutya mubayeho? None atari ko tubayeho? Amafaranga twayishyuye inzu. Ariko twebwe twaryaga Ese neza kandi nese Kigali ni Twayishyuye inzu. Umva nyine. Mwaryaga neza ese? Wasubiyeho mwaryaga neza. Ariko namwe mukambwira nabi, none se mba atabimenyereye, twayishyuye inzu amafaranga yose. Ngiye byibura naje Ngo hano. None se niba atabimenyereye, yamenyereye ibyo asanze hano? Namwe mubimwigishe rero. Ako gakobwa kagira inda sana. Sasa rero reka nkubwire rero, kugira ngo ugabanye imiteto yawe ni ngombwa wenda ko tubanza tukagusobanurira, ariko nyuma yo kugusobanurira umenye ko nta kindi kintu uzambaza. Okay, ibi ni ibya mu gitondo turiye. Gasaba. Wampaye ya bag nasize hano nijoro sema? Bag nijoro wowe? Nijoro naje guhereza phone ngo ncagingire, mpita nsohoka ngiye kwitaba. Ndashaka bag nasize hano, bag. Nase ubwo nasize phone ni bag bihurira he? Ni na valise, ntabwo ari bag ahubwo. Valise? Nase iyo valise Ese ntabwo ari we nase iyo nahaye? Telefone yari iri muri iyo valise? Naguhaye phone ngo ucagingire. Yewe, se nimugoroba nari ndangaha? Ni wowe nyine. None se hari undi muntu ukora hano? Si wowe? Cyangwa wibeshye saro? Ntabwo nibeshye, saro ni hano man. Iyi sura yawe, njyewe njye nimugoroba ntabwo nigeze nkora. Ntabwo Man, nari njye mpari pe. ndakwinginze mfasha, ndakwinginze ariko mfasha umpereze valise yanjye nigendere. Ndaguha valise nafite shefu? Mbese ntabwo ari we nahaye valise yanjye nijoro man? Njyewe bobo uma valise? Mbese nayihaye nde nyine? Ase Ni wowe, ni wowe. Nijoro naje nkwereza phone ngo ncagingire, hakijyamo akariro gake. Njye se numva n'ikintu ushaka. Nsiga valise hano, Wampaye ndashaka phone valise. usiga valise, wazanye amafone muri valise. Ndi gushaka varize, ntabwo ndi gushaka phone. Nose varize urayishaka uyikure kandi ntari impara. Kandi nayisizemo hano muri iyi saro. Ahubwo aho hirya hari indi saro na hariya hirya Nta ushobora yindi gusanga saro mpaye njye winjira ikigoryi, saro nayisizemo ndayizi. Saro yasizemo urayizi, nzi umuryango winjiyemo nimugoroba ariwo winjiyemo. Nisi yo ninjiyemo siyo nayisizemo. Ntabwo nigeze Man, mbabara, ntabwo nja kumva ibyo, ndashaka varize None yanjye. se witwa nde basi? Bro, ntabwo ibyo bikureba, njye nshaka varize yanjye. None se varize yanjye None se n'amazina wasigiye yanjye bihuriye he? None se njyewe uranzi? Nese ntabwo ari wowe wari uri hano muri iyi saro? Njyewe nde? Eh? Njyewe nde? Wasigiye varize umuntu utazi? Bro, twumve, mba wishyira mu biganiro, ndakwinginze mereza varize yanjye. Nyine wasigiye varize umuntu utazi? Nese ntabwo ari wowe wari uri hano muri iyi saro nijoro? Ntabwo nakumenya niba ari isaro yayo hirya cyangwa iya hirya. Ni iyi ngiyi, man. Njyewe Njye nimugoroba hano yose nari ngutegereje nakubuze. Nimugoroba Naje nijoro nsanga mwafunze, ndashaka varize yanjye Aho nasize twari hano. twafunze rero ntabwo nari mpari. None se ninde wari uri hano nimba atari wowe? Cyangwa ubwo barabikwibyiza kuvuga ngo reka Nta muntu nzabone. wayinyibye, man, njye nzi ibyo ndi kukubwira, nzi ko nahise zangaye nijoro. Wari ugiye he usize varize yawe? Man, ibyo bibazo mbabara, winsaza, ndakwinginze, winsaza. Niba wasize varize wari uje gucaginga telefone, iyo varize wayisize ugiye he? Nese ikibazo ni uko nasize varize cyangwa ikibazo ni uko nari ndi gusharija? Ikibazo ni ukuri kumbeshya ngo mfite varize Man, yawe. njye ntabwo ndi ikigoryi, nzi ahantu nasize varize. Ahubwo se urabona utasaze, man? Man, mwagiye mureka ibi bintu, nimba byibuze ni okay, basi mpereza imyenda yanjye, ibindi ubitwaye ntariwe. None se ubwo waba ufite imyenda ukaba wambaye imyenda isa gutya? Nta varize wigeze usiga hano. Man, njye Njye ni n'ubwa nasize varize hano. Ni n'ubwa mbere nkubonye, ni n'ubwa mbere ngiye nkubonye, sibyo? Nta varize wigeze usiga hano. Bro, muri abana babi, Imana reka nkubwire Oya, ni nta bwana bubi izina ariko. ry'Imana, nta kintu nta mugisha Oya, musigira. winyita umwana mubi kuko nta varize Babarira, wigeze man. usigira. Ubwo ni Sibyo? Winyita umwana mubi kabisa. Bakabanza kuba mu rugo, ariko nyine ibintu byose sinzi ukuntu bagiye bakanga gufata telefone. Mbese Nanjye mama rega mba wanjye, mbahangayikiye. Mbwira ukuri, humura, ntabwo mbibwira mama Rita. Mama wawe yarabakundaga. Mbwira ukuri, kandi reka nkubwire ikintu mbishakire. Ndagira ngo ningira Imana nkababona mwese uko muri batatu, mpite mbashakira ibyangombwa mbajyane muri Amerika, mugende nawe ujye kwigira, mbashakire ubuzima, hanyuma inaha hano hasigare mama wawe n'umugabo we. Rega narabibonye ko uhangayitse, buriya nawe nabonye utishimye, ushobora kuba utarishimiye uriya mugabo wa mama wawe. Ntawe mukunda. Rero we, mbwiza ukuri, niba hari n'umwana uzi w'inshuti ya Face, wenda utekereza ko yaba afite nka nimero ye, wenda we baba bavugana, dushobora guca muri izo nzira zose, noneho nkaba nagira gute twashaka uwo mwana akatubwira aho ba Face baba baherereye. Aunty, ni ukuri mama rega ukuntu ateye ntiwamenya ngo afata abantu neza ngo cyangwa arabakunda ngo arabanga, nyine ni ukuri yaba ameze ukuntu. Sha nyine tuno tuntu bagushyizeho ni twiza. Ndi kuganira na tante. Turi kuganira. Uyu mwana Sister wanjye rero arakuganiriza agira urwenya buriya. Erega we ni n'umusirimu, uriya nk'agasatsi yashyizeho nibyo nari kumubwira, ariko wowe ntabwo watekereza ngo ugende ukugurura akawigi nk'aka. Saya ntacyo naje uzagerwaho. Gushyiramo teinture. Yemba afite Ni agateinture. Iyanjye aba ari naturelle, sinjya nirirwa njyaho ngo ndatira ngo amawigi ngo ibiki byose, reka reka reka. Ndetse akubwiye ko aunty wanjye arazigura zose. Ahubwo Rita, buriya rero warize uzi ubwenge. Are Rita, uzi ubwenge, burya mu bintu wize nabyo kugira ibanga nabyo birimo, kubera yuko ntabwo ari impamvu yo kugira ngo uvuge icyo wambariyeho, twatetse iki, twarariye iki, sibyo? Burya warize, ariko tante muganire, sibyo? Tante we nta kibazo. Amabanga akwiye kunyusa rero. Oya, nta kibazo tante, sibyo? Ariko Marita, ubaye ibanga burya hari Ubuse inuza. umwana wawe urimo Ngiye kureba, sibyo, ukuntu ngutunganyiriza utuntu nawe, sibyo? Sister, ganiriza umwana. Umva, ugiye guteka ikize ko hari utuntu numva nshaka. Utwonyine. Ndashaka ko untekera twa dufish fillet ejo bundi twariye. Ubundi aunty niyo mpamvu uri umusirimu mami. Ntizihari. Araziteka se? Harya wari umbwiye ngo iki ni ibiki? Uribuka uko za fish fillet Sister. twazitetse se? Nta kintu na kimwe ntazi guteka. Urumva? Nizo nshaka rero n'amachips, uduchips na ketchup na mayonnaise. Nta kibazo, nanjye buriya umubiri uba ugenda Na neza. salade ya reti. Mpereza amafaranga. Amafaranga nta kibazo, hano hanze ni hari alimentation turabishaka. Ryari se ko nindi? Genda uba utunganya ibihari ariko mama Rita. Okay. Kugira ibanga buriya rero Rita, sibyo? Uri umuntu wa mbere, nicyo kintu ngukundira, sibyo? Warize, sibyo? Ganira na tante, gumya muganire neza mu bintu nk'ibyo byose, sibyo? Bigendanye no ku ishuri, sibyo? Uhura n'abantu bameze bate, sibyo? Wagiye mu misa, sibyo? Ibanga ni ryiza, Rita. Sawa, ngiye kuza mbigire gute, sibyo? Mbigutekere, mbatekere. Ndumva hari amabanga menshi mu kintu mudashaka kumenya. Mama, nukuri ntago ese mama, banza utekereze neza. Ese ababyeyi babo ubu ahantu bari, urumva bajya baducira imanza gute? Bajya bavuga ati: "Aba bantu ubundi nahaye abana banjye kubera iki nababahaye ntibabitayeho, bigeze aho babacika bose barabuze?" Mama, twaba tumaze iki? Twaba dufite ubuhe bumuntu muri twebwe, mama? Wowe uri kwiregera ko ngenda ubu njye ntabwo ndi Yezu ku buryo njya gukunda abana b'abandi kubarutisha umwana wanjye. Umwana wanjye natwise nkajya ku gise nkabyara nkigisha amashuri abanza akiga, ntabwo uri buve hano, ntibishoboka. Mama, umva nkubwire, ndabyumva, ndakumva, wenda ndakumva pe, ariko nanone banza unyumve neza. Mama, twaba tumaze iki se? Twaba turi abantu nyabaki abana babiri bose bakaburira rimwe? Ntabwo uri buve hano. Mama, oya, ndagenda, ni ukuri ndagenda, kandi ubyumve, umbere Jerry. umubyeyi mwiza. Urabizi neza ko tuba dufitanye gahunda, ibintu byose ndabikubwira. Jerike. Ariko ntabwo nabura Frank ngiye ngo Ubu ubume nyambuye. nicaye hano. Ubu nyambuye. Mama, waretse koko? Ni ukuri mama, mbabara, njye gushaka Frank, nzahita basi nanagaruka ariko namubonye. Ubundi narabikubwiye ko uzangwa mu musaraba. Mama, uratangiye, mama, wambaba basi. Ubu n'abantu Ndakwinginze. utabaza nta kibazo na kimwe mba mfite, wabajyanaga nk'ubundi. Mama, nose bari kujya bari babasohoye mu nzu, nari kureka bakajya kurara mu muhanda? Ma, basi mbabare. Ubu ngubu nk'ubu Frank nk'ahantu ubu se, reka noneho iyo za Kigali se, Mana yanjye. Nyine ma, ibaze ubwo none bagiye i Kigali hehe? Yakurikiye Faith none nta no gushyira agatima wa mugani ngo na telefone ubu bayimwibye ba. Ubundi njye narakubwiye umutima wawe, ubundi biriya byana byaba kubivana i Kigali ubizana ahangaha wabijyanaga hehe? Nk'ubu ngubu mudugudu naza kubambaza ndabivuga gute? Ma, ndabizi ko ari umujinya, ariko nta mutima mubi ugira, ndabizi rwose, sibyo ma? Basi reka ngende, noneho nge nzaguhamagara, nzanagaruka, sibyo ma? Ntabwo uri bugende. Ma, wambabariye. Uzi ko se njye, reka nkubwire, ubundi ndi kukureba ugira umutima mwiza, nose ko budagera gutoje kuba umwana mwiza, nose ubu ngure ugende. Ma, waretse, ni ukuri kw'Imana, mbabarira. Nubura se wowe. Ntabwo na mama, mfite ubwenge, ngendo bariya bana rero ikibazo cyabo mama, ntabwo bigeze bava mu rugo, ntabwo bazi ubuzima bwabo. Bazi ko Frank ariwe wampaye amafaranga yo gusigisha zino nzara, nareka musaza, umuntu ufata nka musaza wanjye, akagenda kuko mama suzi ko udufaranga duke yabonye aba ashaka kugira ngo dusharinge kuko aduhereze natwe. Nyine Frank ni umwana mwiza. Nyine ntabwo twamubura rero, reka ngiye gushaka Frank ma. Umusozi wamenye ushakira henjeri. Ma, nzagenda ahantu hose nzashaka ma, basi. Njyewe rwose uyu musozi urandemera, sinkubeshye. Ma, mbabarira, ma, mbara. Ngo Sinakubujije baseka ngo kuzajya urira. nsezeranye njeri, ngo basi nsezeranye yuko nuramuka ugiye uzahita uhamagara Makorodine ukamubwira yuko nyine. Nzabikora mama, nzabikora pe. Nakubeshyaga, ntabwo nakureka ujya hese. Ma, usigaye umbeshya ma, sinakujije kuzajya unanarira, ariko mama, igihe cy'amarira ntabwo cyarangiye. Ntabwo wagenda njeri. Okay, nintagenda uraceceka basi? Ngaceceka. Nacecetse. Okay, thank you mama. Ntabwo ndi bwongere kurira. Ntabwo ngusiga. Sibyo? Urakoze. Ma, wacecetse. Nacecetse. Harimo igikoma se njye kunywa? Ntabwo utekeye igikoma. Ntugende ariko. Nta hantu njye. Twishyuye inzu, ubwo nyine byarangira nta yandi mafaranga dufite, nimugoroba ni ukujya gushaka amafaranga nyine mu mbarito. Ubwo rero niba utabyumvise umenye ko. Akariya ndakirira. Turi kugeza mu gitondo, kugeza nimugoroba ukimeze uko. Basi nyine mureke mbabaze gato. Ku Kigali man abantu babaho neza, sibyo? Wenda ahantu wenda mu cyaro impamvu ni ukubera ari abakene. Si mubizi se ko mu cyaro aba ari abakene? Ariko namwe ntabwo mwazana ibintu nk'ibi, byibura kingwa nabo banywa barya n'ibintu byinshi bakananywa. Ngo mwebwe Uzajya ngo amandazi tubigure iki? Fata rino rindazi. Njye uzi ko navuye mu cyaro kugira byibura ngenda Tubwire. Noneho nimugoroba nihagera turaba tureba iyo miteto yose ufite irashira, urahita utekereza ka karindazi kawe. Reba ko hari umugabo uguhamagara. Sha, njyewe ibintu ntabwo najya kujya mbeho gutya nanone nakwisubirira mu cyaro. Mbaze. Ese mu cyaro munywa? Ese ubundi mwanyweye amata? Ariko mu Rwanda. Ariko rwose. Ako namwe. Ese mugiye kuvuga ko n'i Kigali nta mata haba? Sha, mwagiye murareka ariko no gusebya Imana. Sha, njyewe rwose navuye mu cyaro nzi ko byibura ningera muri Kigali ngiye kongera nkabaho neza nk'uko iwacu twari tubayeho turya neza, ariko ndebera nk'ibintu muri kumbwira ngo ni iki gihe ntabwo nabirya. Umva nyine ko ari iwanyu, hano se ni iwanyu? Ariko ni i Kigali. Kigali buri muntu wese arimenya, ahubwo nakugira inama yo kurya ugakira kare. Cyangwa n'urwango mumfitiye, ngenda ndategereza Sweet aze ngiye nibwo ndarya. Sweet se ni nyoko? Reka nawe uze urebe inzara ari buzane hano. Ahubwo se n'aka ngaka arakaguha? Abihorere, ahubwo wowe Bakanura. nakugira inama yo kwirira aka kari naje ukarya hakiri kare kuko bari kukareba nabi. Mwihorere. Bari kukareba nabi. Atungutse hano atitaye ngo kangana gute cyangwa ngo nakande sha. Mba nimubikoreho namwe. Atitaye ngo ni naka uri kuvuga wowe uri kumutakira Mwe gukora ngo mumwihorere naza basi, naza nyuma araza azakumarira gukora, araza kurya, mumwihorere. Gusa uri muri pfunisha miziki. Wasetsa. Ariko mwabakobwa mwagiye Umuntu mureka kumva imitima bisekeje. mibi. Ntabwo se bidasekeje, ahubwo gwiki. Njye umuntu muri kwanga guteka mukazanira umuntu ibintu. Umva uri kurira se? Umva gera hirya. Uzi ko ari guhegeza. Egera hirya wa. Egera hirya. Undi usigaye ari n'akantu. Agashinzi nako. Umbarata baby. Ese uyu mwana w'abandi mwazanye hano muri Kigali? Ese mwamuretse? Si ko ari kurira we? Mwamuretse. Mama, icecekere. Mva bakwihorera, mumureke. Mwege ndabizi kandi mwege muba mufite utuntu nazi aho mwatwaye undi mwana neza. Inde? Mwebwe. Yasubiye mu cyaro savuye. Mva bakwihorera ata mukanya. Ese wowe ko nta ndabizi mukanya miteto araza uzana? Mukanya araza kurirya ndabizi. Ere. Uzi ko ari Inzara kurira we? n'igice ngenda ndarebera iji Mbese irikoreho. Nanjye Kandi ndabizi. ubone amarira n'umugabo ntabwo yayamurira Ndetse kugira ngo amuhe amafaranga. Umva nkubwire, ayo marira yazigama. Ako mwagiye mureka. Umwana nyamara mumusubize iwabo mu cyaro. Imiteto twe ntabwo twayikareka. Mbashu. Wa mugari namara guhura n'ibigabo Disi arimo nka biriya ararira. ahita agabanya imiteto. Sorry. Mwebwe udusura twarakakaye, imitima yabaye nk'intuza. Nimba undi mwana agifite umutima woroshye mwamuretse. Bangura gutya si kuri kuntwara nkaho ari igira ngo ni imyenda wanuye. Genda umwana ujyanye ku ishuri ku buryo nkurubana, wajya untwara neza nk'umugabo, ukajya umenya hano ukunda umupaturo. Ibindi bimeze bite? Ufite iki kibazo? Ayo wivugishwa ugiye kuyariza. Oya se, kandi bigenze bite se? Rita yabivuze byose. Oya se kandi, ariko umukobwa wawe ko agira umunwa, uriya mukobwa wawe kuta umukobwa ungana kuriya agira amagambo, ngenda naramubwiye ngo ajye aceceka, ajya afunga umunwa we, ajya kontorora amagambo avuga. None gute atinyuka kugenda ibintu byose akabishyira hanze? Kumeruka mba mbona ufite ubwenge, kuki wabyaye umukobwa ugira amagambo? Mfite ubwenge ubu burabuze. Oya, none se umukobwa wawe kuki utamutoza ikinyabupfura, ngo umutoze kwiyubaha? Umukobwa ungana kuriya nk'umuzashaka umugabo utangiye kugenda avuga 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 ibintu byabaye n'ibitabaye. Ubu ngubu ibintu byose yampimbiye, yagiye ibintu byose abishyira ku mutwe wanjye. Ubu muraje mumbwire ngo nisohoke ngende. Abagabo babinjira ye, ujya kwinjira hano wavugaga ko ari umwana wawe, none atangiye kuba umukobwa wanjye. Ariko se akantu ko kwinjira ko Nta soni. numwinjira nako kaba kari ngombwa, siko kari akantu? Katarimo, ntabwo mbaje kuvuga ko ngo nari mfite ubwenge, umukobwa wanjye ngo ntabwo azi. Reka hinjira umugabo. Nese ubu wowe utambwira ngo nze ngufashe? Hinjira umugabo se tafari washyize? Nese hinjira umugabo. Ntacyo, ubwo twagiye, ikibazo gihari. Wowe se uba ufite akanyamuneza, uba uri gusa neza. Ikibazo kindi se wowe wigiye kuzana ibintu? Niba afite ako kanyamuneza se, iyo nyogosho uba uyifite wowe? Nyine ibyo ngibyo ndabyumva, ariko se ku buryo umukobwa agenda avuga ibi byabaye n'ibitarabaye, agenda avuga ibintu byose, kuki utamutoza kugira ikinyabupfura? Impamvu urimo kuvuga ni iryo jwi ry'imireti n'imigati umajije kurya, nibimara kugushiramo byose. Ariko rero ritarimo arambeshya, ibi byose arimo arabeshya. Fata ko Ibintu ariwe byose- musanganye na nyina wabo. Yesu Kristo, ariko se Mana wanjye, ariko Kuriya mwana ubu ntashaka ko nzihahira kweri. Byose byose ku murongo yabivuze, ahubwo Ariko harakorwa iki? Harakorwa iki? Mwambwiye niba mutanshaka nkabimenya, niba waragiye inama n'umukobwa wawe mukaba muri kumviraho indi imwe, nako mukaba muri kum Wumve, njye n'umukobwa wanjye twarabigiyemo inama. Ese kuki ibintu agenda ajya bikajya kubwira nyina wawe? Hanyuma se wowe Kambeshyira. Ese ubundi wowe kurimo kubigira wenyine, njye ntabwo mbirimo, ntabwo turi kumwe. Wese urimo gute? Hanyuma se uragenda njye sigare? Jerry, wabaye iki? Jerry, ntabwo ujya umbuza kurakara, ntabwo ubona ukuntu nawe uba utangiye kurakara muri iki gitondo. Wabaye iki? Jerry, wambwiye ikintu wabaye? Mama, njye ntabwo ndi bushobore kwihangana, nshaka kujya kureba nka Frank. Mama, ntabwo ni ukuri, ntabwo mba nihangana, njye ntazahana abandi bana bari, kandi ari twebwe twabasigara. Mama, ni ukuri mbabarira ngende, mbabarira ngende, nzagaruka ngo njye kureba abandi bana ahantu bari. Mama, ubu nta nubwo tuzi niba bagihumeka, ubona badafite n'ibiryo. None mama, ubu twaguma hano bikazatumarira iki? Ese ko wambujije kurira nawe ukaba utangiye kurira? None si wowe udatuma njya gushaka abandi bana? Jerry, ngo basubira uzagenda. Nshaka kugenda uyu munsi. Nyine ubwo ngubwo nyine ntabwo unkunda, ugiye kunsiga. Ndagukunda, urabizi ko amaze kudusigira abana twarangiza natwe tukabajugunya. Ubwo se bituma uzi ko niyo twapfa tutajya no mu ijuru? Maze ukuntu turi abagome. Ese ubwo turajyana? Icyo kintu uri kugitekerezaho? Ese urumva, ese arimo aramubwira ibintu byose hanyuma nawe ugende? Ko ari kuvuga ko atanshaka? Ahubwo shaka uko ubigenza nawe, noneho ni wowe ujya Ese nkora unyigisha iki? Buri gihe nkugisha inama ukazingira. Ni nabyo mu bintu nakuzaniye nacyo cyane kirimo kugira ngo ujye ugira inama, wintererana rero. Ariko se ndimo nagutererana he? Umukobwa wawe ntacyo ntamuha pe, buriya nuko we nibyo atakubwira. Nkora buri kimwe cyose kugira ngo uriya mukobwa yishime. Ntacyo utamuha. Ntacyo ntakora, kugira ngo nibasa nyibonemo nka papa we. None ibintu byose arimo aragenda bivuga, none ngo nawe ngo turajyana gute se? Uzi ko umugabo wundi aguherera guhema? Umugabo wundi? Umugabo wundi aguherera guhema. Iyo uba uri papa wa Rita uba wakafashije. Ariko se hari icyo mba ntakoze? Simufata nk'umukobwa wanjye. None urashaka kugenda kubera ko nyine ibibazo bije. Oya, njye sinakubwiye ko ngiye. Ugiye mu rundi rugo rutagira Njye ntabwo ibibazo. nigeze nkubwira ko ngiye. Ahubwo njye nari mfite impungenge ko mugiye kumbwira ngo ninsohoke hano ngende ngo akazi kanjye kararangiye. Ntabwo nakagombye kuba nabiguhisha, ariko kuba nkuzanye hano kugira ngo tuganire kuri iki kibazo, ntabwo wakagombye kuba untererana ngo uvuge ngo mugiye kunsohora, mugiye kunsohora. Ahubwo tubigenze gute? Ngo tubigenze dute? Umukobwa wagira umunwa. Uzi ko nabonye Rita neza neza amabere yitwara nonsa ari kuvugana na nyina wabo. Ashobora kuba yatuvumbuye akavuga yuko ari twebwe twirukanye bariya bana. Se burya kuva kare kose nibyo wambwiraga? None urumva byoroshye? Cyane natekereje ibindi. None se ahubwo mbwira uko tubigenza. Uzi ikintu, so Rita yabivuga. Gusa simbihamya neza, nuko nabonaga bavuga, yego nirinze kubegera nyine, nirinze kubegera, ariko nkurikije ukuntu ibimenyetso byabo byabamerezaga, nabonaga barimo gusa nk'ababivuga pe. Nabonaga basa nk'ababivuga. Ibyabariye abana. Frank na Face. Ntabwo nabegereye neza kuko nagendaga nanjye ngira gute. Mbagwaho rero ntabwo nari kubiyegereza rero cyane ngo bambone. Si ikintu mbona birasaba ko uza, ariko si ikibazo cyawe, ikibazo cy'uriya mukobwa wawe. Nari mvuze ngo wenda muze ko uze kumuhamagara umwicaze umuganirize, cyangwa se tuze kumubaza turi kumwe, ariko njye ndumva waza kumubaza uti waganiraga iki na nyoko wanyu, aramutse ataguhishe akabikubwira tukaza kubona aho duhera njye nawe tubiha umurongo, kandi nabwo tukajya tubiganira njye nawe gusa, uriya mukobwa atumva. Buriya se nibyo ra? None umva se byagenda bite? Mbese uragenda uhingukire kuri mukuru wawe, urabona wamukizwa n'iki? Wabona bafite n'ikibazo babuze n'uwo babibwira, nawe mama ukaba wanze ngo tujye kwirebera abandi bana. Imana izaduhana. Ngo ceceka rwose, sinabikwemereye, tunabikwemereye se n'ubu se ufite tike? Nayo. Nzira none nawe nk'ibintu utangiye kuzana rwose. Umuntu wanguriye ibitoki ejo amafaranga yose nahaguzemo ya kawunga, ubu se Nshaka kugenda njya gushaka amafaranga mama. Chérie, baba se ihangane, sibyo? Ngiye kujya mu itsinda ndakuguriza amafaranga ugende, sibyo? Yego, Wowe mama. reka kurira. Urakoze. Yego, nanjye ntabwo mba nshaka kukubabaza, sibyo? Ugende ubashake, ariko nugera i Kigali witwararike, ube umwana mwiza, sibyo? Erega mama, nanjye erega mba ndi kubitekerezaho, nahamagaye umushuti wanjye ufite akazi i Kigali nyine, arambwira ngo hari umumama baturanye nyine ushaka umukozi. Rero ntabwo nagenda ngiye gushaka amafaranga gusa, nagenda nkamara n'iminsi nk'ibiri natangiye akazi, nkahita mbibwira uwo mumama uje nasanga ari umwana mwiza, nkajya gutangira gushaka ba Frank, sibyo mama? Ntabwo nzagenda ngiye kwasama kandi nawe urabizi. Nugerayo rero ukababona, uzabwire Frank akiriho telefone ye bamvugishe. Ikindi, guhora nkurushya mwana wanjye nanjye ubwanjye birangoye. Uzanyohereza amafaranga agiye nicururiza ikigage. Yego. Nzahita nshaka, nzabwira amazu azajya ajya mu giti cya cyarugo ajya avuga amarwa, amarwa, mbega amarwa karabaryohera, ni amarwa koko. Bituma nyine abantu baza kugura ikigage. Mama, uransetsa, bakazajya bavuga amarwa, amarwa. Ii. Ni ukuri ko amafaranga ya mbere yose nzahita nyaguhereza uhite ubikoramo. Ya, Kugira ntacyo ngo reka ngende. Ubwo nakangaye mu itsinda 5 5 se birakugezayo? Iyi ni ukuri byangezeyo, nanayasigaza maze nkagura amayinite nkaguhamagara. Nta kibazo, ngaho genda, reka mbaye nkurura zino nsina ndanjye kuyagushakira. Erega ndagukunda, ntabwo nakwangira. Mfite mama mwiza. Itangazo, nanjye mfite umukobwa mwiza. Njya kuri Frank turasenga. Ngaho genda uba ukoranya, ndaje. Ngiye guhita no nasema. Ngiye guhita woga, ngiye kwambara ushaka imyenda nyine nagize bambatiza. Ariyo ngenda nambaye. Iriya kanzu ugiye kuya wese ukazayambara i Kigali ko inaha ivumbi. Sikari byo kuzamuka. Kandi abantu b'ina banakuroga, ugende wambaye iyi ngiyi, ya yindi wayambara no kuri kaburimbo. Ariko njeri urasetsa. Birasaba ko ubanza ukaganira n'umukobwa wawe, ukamubaza icyo yaganiraga na nyina wabo, uri kumva? Wakumva ari kwanga kugira icyo akubwira, akaribwo dufata umwanzuro. Yabikubwira nabwo tukabona uburyo tubiha umurongo. Erega uriya mukuru wawe nabonye afite amahane kukurusha. Mukuru wanjye impamvu afite amahane ni uko afite ifaranga. Hanyuma wowe uyakura he? Ntavuze ko mubikomora iwanyu cyangwa ko iwanyu mushobora kuba mugira amahane mwese. Nyamara rero mu minsi mikeya. Oya se, wikisaza nyine, ndabizi ubwo ngubwo. Uri gutangira kunzamurira iki akabuze. Ariko ubundi ubu ukiri umukobwa ubu ntibakubitaga abasore? Iyo mbakubise se uwanzanaga w'ubushinzi naramwemezaga nyine. Si ubundi ubwo ngubwo ko nari niturije nkuretse, nari ngutwaye iki? Ariko utangiye kuvuga iby'ubukobwa bwanjye. Oya, reka tuganire. Agahungu kamenyeraga nyine nahitaga Reka nkemeza. twikomereze, reka twikomereze. Gahunda ihari ni iyihe? Twanzuye iki? Ureke kunyurira ngo iwacu twari dufite amafaranga. Oya, ibyo Hari amateka y'iwacu twabayemo, niyo mpamvu ubona Aha. sibyo? Ndabizi ubwo bigiye guhaguruka, reka Hari twikomereze. amateka afite. Mbabara rero wiyanyibutsa. N'ibya mukuru wanjye rero kuba ameze kuriya, sibyo? Hari impamvu ariya mafaranga yafite, kandi twese tuvuka tugize tuva mu nda za ba mama twambaye ubusa. Nanjye ayagezeho nayageraho, ariko kuri kino gihe icyo tugomba gukurikirana ni ikihe? Dukurikira ikihe Oya, kibazo? Tunayaryaho, nta kibazo. Wowe uyaryaho, tunayaryaho se? Njye kuba bafite uburenganzira. Njye se ntabwo mfite? Mu minsi mike uraba ugiye noneho, ariko ntabwo Jya hese. uzagenda ngo usige, urabeshya. Oya, ibyo tubireke. Gahunda ihari ni ukuganiriza umukobwa wawe, nako umukobwa wacu. Nangize ngo iyo wongera kuvuga umukobwa wawe nari kwifasha ibibazo njyenyine, ubundi wari guhita umenya igikurikira. Ubu sizasinzira ngasanga wanize, gusa bituma ndyama mfite ubwoba. None se ubona narize? Ubona afite ceinture noire muri make. Oya, ni uguhamagara umukobwa wawe, umukobwa wacu, tukamuganiriza. Turi kumvikana, tukamaza icyo yaganiraga na nyina wabo, tukariho duhera dufata umwanzuro w'icyo gukora. Bitabaye ibyo, ayo twariye turi buze kuyaruka.